ndagusuje bwana Munyandekwe Anastase, ikaze, ntabwo twari duherukanye. Komera Royizwe, uraho n'amahoro? Ya turasuhuje kandi ndasuhuje n'uriya muvandimwe Munyabagisha tuza guhurira mu kiganiro. Ndagira ngo mboneho ko mwifuriza umwaka mushya muhire, kuko ntabwo tuziranye cyane, ariko umwaka mushya muhire mu mfurere. Umwaka mushya muhire Anastase we, ntabwo tuziranye cyane ariko turaziranye. Ya abanyarwanda twese burya usanga nubwo mwaba ari ubwa mbere muhuye mumeze nk'abamaranye imyaka muziranye, kuko tugira imana yo guhuza ururimi, tukagira imana yo guhuza imico, tukagira imana yo kumva undi ku buryo bukoroheye. ngira ngo ni amahirwe tuzajya tubyaza umusaruro, ariko ubundi akari kera. Niyo mpamvu nka radiyo Urumuri nyine buri munsi icana buri mugoroba ikaza kuganiriza abanyarwanda, ni ukugira ngo icyo gihe kizagere, igihe kizagere cy'uko izo ndangagaciro ziduhuje duhuriyeho, ubwo busa bwacu ntabwo ari ubusa, ariko dufite ubudasa tukagira n'ubusa. ubwo busa bwacu bujye buduhuza, ntabwo ari ubusa, ni bunini rwose. Ikaze rero nabatumiye muri ibi biganiro kugira ngo mufashe gutekereza. Hari mugenzi wacu umaze kunyandikira ambwira ko yakererewe ava mu kazi, utuye mu Bufaransa. Ni umuntu ukora umuganga w'ibibazo byo mu mutwe bya traumatisme, ukora muri hôpital psychiatrique, ugiza kudufasha iyi ngingo kuko ni ingingo ikomeye, ariko bajya bavuga ngo inyamaswa ntindi byara umuhigo waramutse. Ahuye n'akabazo kamutinza, ariko aratugeraho ibyo byose mu kanya. Ya ikaze rero, ndagira ngo rwose mutange umusanzu ku kintu gikomeye cyane gikomerera abanyarwanda, kuganira ku byerekeranye n'amoko yacu. Hari ibyo bita amoko, hari ibyo bamwe bavuga ko atari amoko, ariko uko wabyita kose ntibyabuze gucura inkumbi mu banyarwanda, ntibyabuze kudukoraho. Akaba ariyo mpamvu tubiha agaciro cyane iyo tubonye ikintu kibyerekeyeho. Hano kuri radiyo Urumuri nka radiyo ya sosiyete sivile ifite inshingano zo kuganiriza abanyarwanda no kugerageza kubahuza, ikintu nk'icyo ntabwo tureka ngo gitambuke tutakiganiriyeho, ngo abantu bagire aho ibitekerezo byabo kuri icyo kintu biva kandi bikagera n'aho bigera. Biraturuka ku makuru twabonye, amakuru twabonye hirya y'ejo, tariki 11, aho twumvise mu Rwanda inkuru ivuga ko mu Rwanda hari abatutsi basanganye uturemangingo tudasanzwe, bafite ukuntu babihuza na jenoside no kuba baragize ibintu byabahungabanije muri jenoside, ibintu by'ihungabana, noneho ngo bikaba byarahinduye uturemangingo twabo mu mubiri. Ese ibyo bintu ubumenyi bwagaragaje niba bishobora kugira ingaruka, traumatisme ni ukuvuga ihamuka, bishobora kugira ingaruka guhindura uturemangingo tw'umuntu. Turaza kubireba mu kanya, kuko hari ubushakashatsi nanjye nakoze ntegura iki kiganiro. Gusa ndagira ngo mbaze mwumvishe icyo radiyo Rwanda ejo bundi ukuntu yumvikanye mu gitondo ibivugaho, ivuga yuko ari ibintu byanditswe mu binyamakuru byo mu Rwanda. Rwose ndatinze, reka mbanze mwumvishe radiyo Rwanda yabivuze, kugira ngo ndetse bitaba amazimwe, tuganire ibyo twese twumva kimwe. Saa 12 za
ihangane gato ebyiri za mu gitondo zirenze iminota 31 muri studio za Radio Rwanda ivugira i Kigali. Twinjiye mu gice cya kabiri cy'amakuru tuba twabateguriye kuva saa 12 kugeza saa moya, aho tugiye kubivugwa kuri murandasi ariyo internet. Turahera ku birebana n'u Rwanda. Reka duhere ku kinyamakuru cyandikwa kuri internet cyitwa igihe.com cyanditse muri vuga ngo imvano y'isano y'ihungabana ku babyeyi bari batwite muri jenoside nabo babyaye. Itsinda ry'abashakashatsi 13 barimo n'abanyarwanda ryakoze inyigo ku buzima bwo mu mutwe bw'abagore bari batwite mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Kuko wari bivuze nyine byanditswe n'igihe. Aba bashakashatsi bakaba bahuriye mu itsinda ryiga ibijyanye n'utunyangingo twa muntu, bakanakora inyigo ku ndwara zishobora kwandura USF Genomics Program in the Center for Global Health and Infectious Disease Research. Nibwo bwa mbere hakozwe ubushakashatsi ku buzima bwo mu mutwe bw'abagore bari batwite mu gihe cya jenoside kandi baba mu Rwanda. Kugira ngo babigereho byasabye ko bapima byitwa uturemangingo ndangasano ADN zabo nabo bari batwite, bazigereranya n'iz'abandi bagore bari batwite nabo babyaye mu gihe kimwe ariko batari mu Rwanda, batanafite aho bahuriye na jenoside. Ubushakashatsi bwabo rero bwagaragaje ko amahano ya jenoside afitanye isano n'impinduka zigaragara ku miterere ya ADN zabo bagore bari batwite muri 1994 baba mu Rwanda, cyo kimwe n'iz'abana babo. Impinduka nyinshi rero zigaragaramo baje gusanga zishobora gutuma bahura n'ibibazo byo mu mutwe birimo ihungabana no kwiheba. Iyi nkuru mu gihe igakomeza ivuga ko ikindi ari uko ibyo babonye bigaragaza ko ibyo bibazo bishobora guhererekanywa mu biragano cyangwa se generation bikomoka kuri wa mubyeyi wari utwite nazo zigenda zimukomokaho. Ubushakashatsi nyirizina bwatangiye gukorwa mu mwaka wa 2012. Dr. Leon Mutesa uri mu bakoze ubushakashatsi yabwiye iki kinyamakuru ko igitekerezo cyo kubukora cyaturutse ku kuba mu gihe cyo kwibuka ababyeyi bari batwite muri jenoside abana babo bakundaga kugira ihungabana. Avugize ati byaduteye amatsiko, dushaka kureba niba hari ikintu bashobora kuba barahererekanyije n'ababyeyi babo babatwite mu gihe cya jenoside. Igice cya mbere cy'ubushakashatsi cyahise rero gitangira gukorwa, harebwa ubuzima bw'ababyeyi 50 bari batwite muri jenoside kandi bahigwa. Aba babyeyi rero barebweho n'abari barahuye n'ihungabana, hanafatwa n'abana babavutseho. Aba bashakashatsi barebye kandi abandi babyeyi n'abana babo kugira ngo bagereranye. Abo kugereranya ni ababaga hanze y'u Rwanda ariko badafite aho bahuriye na jenoside, ni ukuvuga abatarahunze kandi batahigwaga. Dr. Leo Mutesa yagize ati nibwo twatangiye kubona amakuru ko abo bana bafite uturemangingo ndangasano twagiye twihinduranya tugatera ikibazo kandi tukajya mu tunyangingo dutuma abo bana bagira ikibazo cy'ihungabana. Twayikoze dukoresheje ibizamini bya ADN. Usibye ADN hanafashwe ibindi bizamini bireba imisemburo, kuko hari imisemburo izamuka iyo umuntu afite ubwoba bwinshi. Dr. Mutesa ati iyo misemburo y'abo babyeyi twaje gusanga n'abo bana baragiye bayitwara. Kwihererekanya muri 2017 hakozwe undi mushinga wagutse hagamijwe kureba abantu benshi. Abashakashatsi bagiye gushaka amakuru mu bigo bya Vega n'ahandi hari abantu barokotse jenoside yakorewe abatutsi. Bari gukusanya kandi amakuru ku bantu bagera kuri 300 n'abana babakomokaho, hanyuma bakareba n'abana bavutse nyuma ya jenoside kuri abo babyeyi kugira ngo bamenye niba utwo turemangingo ndangasano baragiye baduhererekanya. Mu gihe ubushakashatsi bureba byimbitse ku ngaruka za jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 bwuzuza ubundi bwagiye ubushakashatsi nyine bwagiye buzuza ubundi bwagiye bukorwa bugaragaza ibyabaye ku bagore batwite nk'aho urusoro rukiri mu nda rushobora guhura n'ibibazo byinshi ariko bikazagaragara nyuma mu myaka myinshi y'ubukure bw'umwana. ngiyo rero inkuru muvandimwe Anastase Munyandekwe, muvandimwe Munyabagisha, ngiyi inkuru Radio Urumuri yumvise kuri Radio Rwanda. Twumva yuko bapimye bagapima babita uturemangingo ndangasano ADN, bapima abagore 50 bacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi, bapima n'abana babo. Rero ngo basanga abana babo bafite ngo ADN babavanyeho. Ubwo bushakashatsi ubwabwo ntabwo turi abaganga
cyangwa se abashakashatsi bo mu rwego rw'ubuzima, ariko hari amatsiko urebye uteruye ukuntu abantu bashatse batekereje gukora ubwo bushakashatsi, wavuga uti bavuze ko ngo bahereye ko ngo abana ngo bahamuka, abana bavutse ku babyeyi barokotse jenoside yakorewe abatutsi. Umuntu akibaza se iyo mpamvu, iyo ntangiriro y'ubwo bushakashatsi ubwayo umuntu yabivugaho byinshi, utinjiye mu bushakashatsi tuza kuvugaho mu kanya, ndetse ariyo nayo mpamvu nahamagaye uwo muganga ukora muri ibyo bibazo bya traumatisme. Ariko ubundi impamvu y'ubwo bushakashatsi, ikiri inyuma y'ubwo bushakashatsi, gutangira ubwo bushakashatsi, uburyo bafashe, nta nubwo nyine turi abahanga mu bya statistique, ariko ukuntu bashatse abantu fatizo bakuye mu banyarwanda, ibyo bintu biteye kwibaza. Bwana kaduhereho bwana Anastase, ibyo bintu biteye kwibaza. Urakoze Roy, ibi bintu byumvise birababaje ariko biranasetsa. Birababaje kandi biranasetsa pe, kuko njye ndibaza niba mu Rwanda muri 1994 niba abanyarwanda bose batarahungabanye. Abanyarwanda bose barahungabanye. Ntabwo ushobora kumbwira ko abanyarwanda bahungabanye ari ubwoko bumwe gusa, n'ibishoboka. None se wambwira ute ko abantu b'ibyumba bari muri Nyacyonga tuzi uko bari bameze, abo bantu batahungabanye, bakarinda bagera muri Kongo, bakicirwa muri Kongo, bakahashirira, bo ntibahungabanye? Kandi biranagaragara na hano hari n'abageze hano bahungabanye. Guhungabana ko abantu barahungabanye, abanyarwanda bose barahungabanye, nta n'umwe utarahungabanye, kuko nta munyarwanda n'umwe wambwira ko atari umucikacumu, n'ibishoboka. Ntawe utarahigwaga. Utarahigwaga n'interahamwe yahigwaga n'inkotanyi, utarahigwaga n'inkotanyi yahundirwaga n'abandi. Hari abanyarwanda bose barahigwaga. Ibyo ntabwo bashobora kumbwira ko tubishobora. Ariko noneho njye nkibaza ni, ariko si ibyo bintu ko ADN ni iki daboro, kuko niho twagombye guhera kumenya ADN ni iki. None umuntu yamara kumva ADN icyo ari cyo, akareba niba koko ihungabana rishobora kugira efe kuri ADN. Ubareye nguce mu ijambo gato, ariko use n'ugarika computer yawe kugira ngo tubone image yawe y'umutwe. Oya, gutyo, ariko umenye ugiye kure cyane. Ngiye use n'ububika buke, gutyo rwose. Wala ugumisha. Urakoze cyane. Nibyo, ikindi kintu cy'ikinyuranyo ngewe nasanzemo, turaza kubigarukaho, nuko ADN nyine ubundi igisobanuro cyayo ubundi cyakagombye kuba icyo basanze, kuko ADN ni uturemangingo ndangasano. Ni ukuvuga ngo niba data bihayi yari afite ADN imeze gutya, tuzamutse, utuntu tumanutse gutya, nanjye niba mu maraso yanjye barasanga ariko ameze. Ukuntu rero bo ngo batangazwa nuko umwana wavutse ku mubyeyi ngo bafite ADN zisa, aho ngaho niho naho rifite ikibazo. Aho ngaho ariko ntabwo umwana wanjye azagira ADN nk'iyanjye. C'est normal, no? C'est normal, ni ngombwa. None se abantu bahuzwa n'iki? Ababyeyi n'abana bahuzwa n'iki se? Bahuzwa na ADN. Ahubwo njye ndibaza ukuntu bafashe abantu 50 d'abord, kuko depart n'abantu 50 bahuri. Ese
abantu 50 iyo ni echantillo credible koko n'ibyo bintu biramutse bishoboka abantu 50 guhera ku bantu 50 ugakora ubushakashatsi ku bantu 50 noneho bongeyeho 300 kameme muri miliyoni 13 14 nk'uko babivuga ziri mu Rwanda nabo ni bake cyane kugira ngo ube watira ini conclusion wafata umwanzuro ukavuga uti abantu koko barahunga abantu guhungabana ko barahungabanye ariko umuntu yahungabanye ntahungabana muri ADN ahubwo ahungabana mu mutwe abantu ni abasazi ibyo byo turabizi ko turanababona natwe turibona kandi niyo mpamvu hari ba psychologue niyo mpamvu hari ba psychologue ni nyine nabafasha abantu bahungabanye bafite ibisazi ariko sinzi niba ba psychologue bajya muri ADN y'umuntu kureba niba koko ADN y'umuntu yarahungabanye ese ubundi babwirwa n'iki ko yahungabanye ko umuntu atari yo yarafite kuko iyo y'umwana we niye biranibimwe babwirwa n'iki ko yarafite ADN turaza kubigeraho mu kanya hari koko inyigo zabaye ndaza kubereka kuko nanjye nabikoze ubushakashatsi iyo ntegura ikiganiro nkora ubushakashatsi bwanjye nanjye kugira ngo mfashe abo turi kuganira kuboneza ibitekerezo ariko iyo nyigo iyo ari yo yose ntabwo yakuraho principe yuko umwana n'ababyeyi be umwana agira isano ADN y'umwana igira isano n'iy'ababyeyi be ibyo ni ikintu kitagombye gutangaza cyane ngo kibe inyigo ihambaye yakozwe kuko n'abahanga batangiye kwiga ibyo bintu harimo abasuwisi n'iki abandi bahanga nabo barabwiye bati ese murabyiga kugira ngo bigende bite ko dusanzwe tubizi ikindi icyo utugaragaje cyane kandi turi kwibaza bwana Munyandekwe ngira ngo wenda Munyabagisha nawe yaratwunganira nawe yumva ikintu cyamuteye amatsiko amaze kumva ubushakashatsi n'ibyavuyemo icyo uvuze gikomeye nuko abanyarwanda twese ibi bintu ntabwo byasize ari muzima ntabwo bigombera n'ubushakashatsi yewe buhanitse nk'uko wabivugaga ibyo nabyo umuntu akaba yazi icyo nta kinose turaza kukibazaho ubu turacyari mu ntangiriro y'ikiganiro bwana Munyabagisha ibi byavuye muri iyi nyigo echantillo bashatse uburyo impamvu zatumye batangira kwiga ibi bintu hari ibintu nibaza ko nawe wumva biguteye amatsiko ko ubushakashatsi nka buriya bukorwa ntabwo byantangaza nta nubwo numva ko byaba n'ikibazo ahubwo imyanzuro n'uburyo imyanzuro ivuyemo itangazwa n'ibyo ngewe bintera ikibazo mbere bw'icya mbere ko bitantera ikibazo kuko barimo baravuga ikibazo cy'indwara ya traumatisme nk'uko mu mazu umwanya mubivuze kuko ibi amahano twabayemo yateje icyorezo cya traumatisme ntabwo twavuga ngo ni kuri bamwe gusa ni kuri bose ariko izo traumatisme nazo tujye twibutsa yuko abantu batazibayeho batazibayemo kimwe n'igihe kingana nk'uko Anastasia yabivugaga hari ababaye muri izo za traumatisme muri iyo hungabana bagenda bahunga muri za Kongo ariko n'abasigaye mu Rwanda abo ngabo bavuga 50 bavuga hari igihe twebwe tureba tukavuga ngo cyangwa bakora ubushakashatsi bakavuga ngo bahungabanye mu mezi 3 mu kwezi kwa 4 kwa 5 kwa 6 ariko bakibagirwa ko guhungabana kwabo ntabwo kugeze guhagarara no mu ntsinzi burya mu kwezi no mu mezi y'intsinzi nabo barakomeje guhungabana na nyuma yaho bakomeje guhungabana kuko ukuntu bafashwe ntabwo byaboroheye iyo umuntu aza akababwira ati mwebwe amarangamutima yanyu mushyire mu kabati
harya uwo muntu wari warahungabanye ubwo iyo umaze kumubwira gutyo bigenda gute harya uwo muntu wahungabanye turabona ibintu tumaze iminsi tubona ibiganiro biva mu Rwanda iyo umuntu wacitse w'umucikacumu rya jenoside yakorewe abatutsi azaga akubwira ati njyewe ntabwo ndi umucikacumu ahubwo ndi umushingacumu narahungabanye mu mezi 3 ariko nyuma yaho noneho ndahungabana kurushaho kubera yuko banshinze amacumu ibintu nk'ibyo ibintu byo guhungabana ni ibintu bikomeye cyane noneho rero ko abashakashatsi baza bakareba bakavuga ati turebe biriya bintu byo guhungabana uko byifashe tunabyige turebe ukuntu twamenya no kubivura hari ikintu cyitwa syndrome de Stockholm ntabwo mbitindaho nashimye ko watumiye umuntu uzi ibyo bintu byo mu buganga by'iki noneho nahagera wenda nawe ariko muzakomeze mutumire n'abandi ngewe bimbyumva naganirije umuntu w'inzobere wize ibyo bintu nyine bya za ADN ubizi gusa njye nashoboraga no kuba namubwirana akaba yaza muri iki kiganiro ariko ntabwo yashoboraga kuboneka kubera ibintu bya dekarage rero n'iki byose n'akazi ke ntabwo yari kuboneka ariko amaherezo nzabashyira hamwe nawe azaze wazaba ukoze kuko abantu nk'abo turabakeneye kugira ngo duhereho tuzamura imyumvire muri iki kibazo noneho rero ubwo ni ukuvuga ngo baje kureba basanga ko izo za syndrome umuntu urwaye izo syndrome izo hungabana hari igihe iyo hungabana rigira ingaruka ku mwana abyaye nawe akazagira ibindi akagira ibibazo by'indwara ni ukuvuga ngo irya hungabana rye hari igihe rigenda rigakoza ibintu by'ibibazo muri bwa bugingo bwabo muri ADN bateramo ibibazo ariko ntabwo bivuga ngo byahinduye ADN ntabwo ADN bayahindutse ahubwo hajemo utuntu tw'utubazo njyewe uko mbyishushanya ni uko njyewe nshobora kujya gukina umupira hanyuma wenda nkaza kugwa umugongo ukagorama sinshobore kongera kuwurodereza umugongo wanjye wahindutse ntabwo wahindutse ariko umugongo wanjye ni nk'uko mbibana ariko rero bo basanga ko hazamo icyo kintu cy'ihungabana kikagenda kigatera ikintu twakwita desordre iyo desordre ikazatanga igatera indwara n'umwana uvutse akaba yavukana indwara abantu bakavuga rero ngo yavukanye ntuzi noneho ikindi kibazo aho navuga rero mfite ikibazo ni uburyo izo ubushakashatsi bukorwa n'abandi abantu babikora ese abo bantu babikora babifite koko ibyo nakwita competence ese barabifite kuko hari igihe dufata ibintu byaje birimo bikorwa n'abazungu tukakira niko byagiye bituberaho abazungu bakaza bakatubeshya bagatwaza ibintu tutasobanukiwe tutazi ibyo ari byo bamara kubikora bakaza bakaduhereza none ikindi kintu ngewe kintera ikibazo nka kuri umunyamakuru wo kuri radiyo Rwanda baje bakabiterura bakabikora bakabishyira hariya bakaba ari babivuga mu magambo yabo nta no kuvuga bati reka tuzane muri ba bantu bakoze buriya bushakashatsi hagira uza aze agira ikintu abivugaho kandi barahari bagaterura ibintu hariya ngo kuri interineti bakaza bagahereza bagatamika abanyarwanda urabona mwebwe wowe wagize ruferi yo kuvuga uti ibyo ndabishimye cyane reka njye gushaka umuntu wo muri domaine twe kubiganiraho turi abantu hano gusa natwe tubyumva tumeze nk'abo banyamakuru ariko reka njye gushaka umuntu wo muri domaine nubwo ariko ari buze nubwo ataza ariko wakoze akantu ko kumureba ariko ku muntu njye nkubwiza ukuri iyo tujya kuza hano tukaba turi kumwe na Anastase nawe utatubwira ko hari umuntu wo muri iyo domaine uri buze nkeka ko twari kujyana ikibazo ko turi batatu twari kujyaho tukizenguruka ariko mu byibuze turavuga tuti ibyo tuvuga uyu muntu nawe aratwumva kandi niyo atanatwumva niyo atanaza gushobora kubera ibindi bibazo by'intuza ntabamenya ariko ntacyo tuba tumwibikiye tuvuga tuti arahari azadukorera backup ngaho rero ni uko nguko njye mbyumva ahasigaye sesa ndagira ngo rwose ngaye abanyamakuru cyane abanyamakuru muri Afurika ikibazo rwose turagifite dufite iki kibazo cy'uko duterura ibintu byo muri siyansi tukabifata nk'aho ari za bibiliya ari amahame muri bibiliya
kandi izo za siyanse nazo zifite amakosa ateye ubwoba kuko iyo ujya gufata ibintu byo muri siyanse ugomba hari uburyo abantu b'abasiyantifike babifata, hari uburyo kuko iyo abantu bakoze ubushakashatsi hari ibintu bagomba gusesengura bakareba bakabishushungura. Hari uburyo bakoze ubwo bushakashatsi mwarimo mvuga muti abantu 50, abantu 50 twebwe dushobora kubigira gutya, ariko iyo turi muri vulgarisation dushobora kuvuga tuti iyi echantion ntabwo ihagije, ariko hari ukundi abasiyantifike bo bashobora kubyumvikanaho bakavuga bati cyangwa se nabo bakoze ubushakashatsi nabo ubwabo bakaba baravuze bati bajya gutanga ibyo bagezeho, bakavuga bati umva twakoze gutya ariko ibyo twakoze ubushakashatsi bwacu bufite izi limite ntimubifate gutyo, donc twatangiye twagiye gushaka akantu kanaka no bo rero bafite limite zabo, igihe utabazanye ngo babaze ntabwo uzazimenya, none ugaterura rero ibintu byabo ukaza ukamisha hariya nka kuriya batuzaniye ngo twakoze ubushakashatsi ngo dusanga ngo abantu ngo b'amazuru n'imbavu ndende bamwe baba uvuze ikintu ndi bugarukeho mu kanya kuko gikomeye, ikintu kijyanye n'itangazamakuru. Itangazamakuru iyo ridakozwe uko bigomba uko bikwiye rishobora gushyira abantu mu rujijo kurusha uko ryagombye kwagura imyumvire yabo ku kintu runaka. Yewe muzi ko natangiye vuga nti ibintu tugiye kuganiraho ni ibintu bikomeye cyane bikomereye abanyarwanda, kubera ko amateka arabigaragaza ko icyo kintu cyadutanije cyacuze inkumbi mu buzima bw'abanyarwanda. Ntabwo ari ikintu umuntu aterura, mugani wa Jean Baptiste Byumvuhore rwose ukuri ngo ushyire abantu ukuri washyirira aho ngaho nk'aho ari ukuri. Oya, ni ikintu abantu bagomba kuganiraho bitari ugushaka. Hano twebwe kuri radiyo Urumuri ntabwo tuba dushaka gushyushya imitwe. Iyo tuzanye ikintu kukiganiraho nk'uku nguku ntabwo tuba dushaka kuzamura amarangamutima ku bantu, ariko tuba tugira ngo imyumvire yabo ku kintu runaka nibura igire aho igera, igire aho iva n'aho igera. Niyo mpamvu nyine twifashisha abanyabwenge, tukifashisha abantu b'inararibonye, umuntu tuziho ubunararibonye kugira ngo adufashe kuko aba afite icyo yakungura abandi. Naho ibyerekeranye n'iyo myanzuro yabo kwihuta mu myanzuro bagafata ikintu bakagikubitaho bati twakoze. Ngira ngo hari inzira nyinshi baba banyuzemo cyangwa se barengejeho. Ni kimwe no kujya guhinga ugashyiramo urwiri ugashyiraho agataka hejuru ngo wakoze. No, nyuma y'icyumweru urwiri ruba rwazamutse nta gataka wongera kubona. Ibyo rero ahubwo bikazatuma wongera guhinga bwa kabiri. Urumva ni umurimo w'ikirenga uba wihaye. Ni kimwe rero no kugenda ugakora inyigo, ukavuga ko wakoze inyigo nk'iyi ngiyi kandi utanyuze mu bika byose, ugatanga imyanzuro y'inyigo ubundi ituzuye kugira ngo uze mu Rwanda uzi iki kibazo uburyo kimeze. Munyandiko yabivuze neza rwose cyane ati kugira ngo uzabone umunyarwanda utarahungabanye ku buryo ubu cyangwa buriya biraruhije. Ngira ngo ushaka kumva koko isoko y'iryo hungabana ni ukuryiga ku buryo bwaguye ryose, ukareba niba hari abo ryagizeho ingaruka abandi ntiribagireho ingaruka. Icyo gihe niho imyanzuro yawe iba ifite uburemere, iba ifite ukuri. Naho ubundi igihe uyikoze se wajya hariya mu bandi ukazasanga nabo niko bimeze, wajya hariya n'ahandi ubwo se waba warize iki? Iyo myanzuro se yaba yarageze ku ntacyo, kuko n'ubundi iba ikeneye kuzakora ubushakashatsi ahandi. Ibyo rero nabyo bikaba nyine biteye amatsiko rwose. Bwana Munyabagisha nk'uko ubivuga nibyo. Ikindi nishimiye wavuze nari buvuge mu kanya
nuko iyo nyigo iriho koko hari abantu babyize batangiye kandi basanze bigira ingaruka kugira ngo nk'uko nabivuze nti mba nateguye ibintu byo kugira ngo mushobore kuboneza ibitekerezo byanyu muduha. Hari inyandiko nyinshi ariko ndagira ngo mbereke nk'iyi ngiyi ya European Journal of Trauma and Dissociation. Hano hari igice cyo mu Gifaransa n'igice cyo mu Cyongereza baravuga ngo psychotraumatisme s'inscrit dans l'ADN et peut se transmettre sur plusieurs générations. Ahangaha mu byinshi nagiye niga bavuze ko generation eshatu iyo derangement nk'uko Munyabagisha yabivugaga iba yarazanywe n'iyo traumatisme muri DNA cyangwa ADN, umwuzukuru we bimurangira mu maraso. Donc ADN ikongera igasubira uko ADN y'umwimerere yari imeze ya nyirakuru. Ibyo ni ibintu bari bakiga, ni ibintu rwose batari banagitangaza. Ukuntu rero mu Rwanda basanze ari byo bagomba kwifashisha, ahubwo byantangaje. Niyo mpamvu harimo ibintu byinshi umuntu yashobora kwibazaho mu buryo mu Rwanda barimo kubyiga cyangwa se bavuga ko babyize. Donc baravuga nyine bashimangira kirya Munyabagisha avuga ati le psychotraumatisme s'inscrit dans l'ADN. Ibyo ntibishidikanywaho, ibyo nubwo bakibyiga ariko icyo cyarabonetse, cyaragaragaye. Et peut se transmettre sur plusieurs générations. Apport de la méditation de pleine conscience. Iyi website ni y'abantu bajyana mu bintu bya za meditation, muri za yoga, bya zen, bavuga yuko ngo bishobora kugira, kuko traumatisme iba yarinjiriye muri subconscient, bakavuga ko n'ubundi kuyikiza ku buryo bworoshye ari ukongera gusubirayo ugakoresha ibyo bya zen kugira ngo ababifite bizabavemo. Ibyo rero niyo mpamvu nyine bibanda kuri ibi ngo les apports de la méditation de pleine conscience dans les troubles d'anxiété et l'état de stress post-traumatique psychotrauma. Aha ni mu Cyongereza babyanditsemo, ariko ni kimwe n'ibyo tuvuze mu Gifaransa. Bavuze ati psychotrauma can print DNA and be transmitted through several generations. Contribution of mindfulness meditation on anxiety and post-traumatic stress disorder. Ni hasi rero bakabisobanura ku buryo burushijeho kuba bwa scientifique, cyangwa se basobanura ibyo ntabwo twira tubijyamo birebire. Icyangombwa hano nuko bavuga ngo cette inscription s'opère dans les modifications chimiques, méthylation sur l'ADN, sans toutefois modifier la séquence d'ADN. Iki nicyo naciyeho umurongo munini, kuko bavuga ngo iyo trauma, uko guhungabana gushyira akamenyetso muri ADN y'umwana, akakavana kuri nyina, nawe ADN ikabiyaho. Ngo ni akantu k'ibara, methylation ni ibintu nko guhindura ibara, nta kihindura kuri shema ya ADN, ni akantu k'ibara gusa, kimwe no gusanga mbese ahantu hasa n'ahacuyutse kw'ibara atari guhindura ADN. Ngibyo nicyo kintu gikomeye umuntu yavugaho. Ntabwo rero na ADN iba yahindutse, ariko tubigarukeho mu Rwanda ho nyine urebye ukuntu babivuze, babipresence, batagiye no mu bisobanuro birebire, wagira ngo hari ikindi kintu kindi bashaka kugera ko ari ukugira ngo bagure ubumenyi bw'Abanyarwanda. Bari gutanga ibisobanuro bihagije, bari gushaka echantillon y'abandi bantu, bakajya muri echantillon y'Abahutu, bakajya muri echantillon y'Abatwa, bakabigereranya,
ikindi nibajije ni ukuntu barebye echantillo y'abo bantu bacitse ku icumu rya jenoside. Ese bari barabitse echantillo mbere y'uko jenoside ikorwa noneho jenoside iraba barongera barapima ADN yabo basanga icyo kinyuranyo cyaraje, basanga iryo bara ryarahindutse. Aho nicyo kibazo nari ngiye kukubaza nicyo nari mfite mu mutwe rwose kukubaza nti ariko se ubundi iyi ADN bari basanzwe bazi ADN abo bantu bari bafite mbere, noneho batubwira bati dore abantu bari bameze batya none dore bameze uku nguku, byarahindutse, bari bayizi. Cyo ni ikibazo umuntu ashobora kwibaza, cyo nicyo nari ngiye kubaza rwose. ni ikibazo abadukurikiye nabo. ariko aho ngaho ubundi ADN y'abantu twese dufite ADN imwe, ni imwe. Noneho ni utuntu noneho ku buryo ugiye kureba iyo tuvuga ngo ADN rwose twese la structure uko ADN ikoze tuba turi umwe. kuva narebye nuko kuri Adam na Eva abantu bose baba abazungu baba abirabura baba bose dufite ADN. None ukaba wavuga rero tumese bigenda bita none tutwantu twa correlation rero nitwo ushobora kujya kureba ukavuga uti ndebye abandi bantu b'abanyarwanda batavivye iriya traumatisme ushobora kuba compara n'abavivye iriya traumatisme, nkareba niba hari utwo tuntu twa correlation, utwo twantu twa désordre dushobora kuba twarajemo tutari structure, tutari ibintu bijyamo ngo bigiye guhindura ADN, ni ibintu biyafekta. Aho rero abantu bashobora kubyiga kugira ngo bajye kureba nkino. Ni ibintu nabonye hano rwose muri Canada dufite ikibazo cy'abana ubona barimo baviva ibyo bintu bya traumatisme bikabimanifesta bakuze, baraje ari batoya, noneho wajya kubona ukabona baguye muri za depression kandi bakuze, ariko mbere hagati wenda bavuye mu Rwanda bafite imyaka 3, 5, noneho bakagera ino ukasanga bagize bya depression bafite imyaka 30. Noneho abazungu rero baravuga ngo ni ukubera depression mwavivye, ni ukubera traumatisme abana bavivyemo bari mu Rwanda. Noneho hari igihe rero ngewe naje gusanga hano umwana wari muzima, ariko batangira kuza kubasobanurira, yagera ku ishuri umwarimu akamureba akavuga ati wabaye mu Rwanda, wavivye jenoside, wabonye biriya bintu, nawe buriya uzarwara za depression, nawe uzabijyamo ubyitegure. Wajya kubona ukabona umwana maracya mu gitondo ko atangira akadeprime akajya muri depression. Noneho hari igihe rero nanjye ushobora kwibaza ukavuga biriya bavugaga uti mu bintu bizamukira mu mutwe, noneho byajya mu mutwe bikagenda bikajya gukora bigakoza za désordre muri ibyo bya ADN cyangwa mu myubakire ariko ntabwo yabihinduye. Komeza. Ndabona ahangaha ni ishusho ariko ntabwo yuzuye neza, nagira ngo mbereke ko ari akantu kagenda kameze nk'urwego, n'ubusiye ko rugenda ruhitaguritse. Ubundi kaba kari gafite amabara. Ubundi nyine ibyo bavuga ni ihinduka ry'ibara ry'ahantu. Ubundi ikintu gihindura structure ya ADN ni izi nzego cyangwa se uburyo yubatse. ADN y'umuntu iba yubatse ukwayo kwa wenyine, ariko abantu bafitanye isano iyo myubakire ikaba ifite nka mirongo biterwa n'aba ari bo 80-90% bisa. Ariko mudahuje isano rwose ugasanga imyubakire irahabanye kuri. Ikindi kandi n'amabara nayo abasa nk'ubwo nka 90%. Noneho iryo hungabana yo rije rishobora gutuma kubera imisemburo umuntu azamura mu mubiri we, za adrenaline n'ibindi, hari igihe bigenda mu mubiri bigatuma amabara ugasanga nk'ahantu harazanye ibara, hariya haracutse se, ahandi harerutse bityo.
noneho bazajya kureba umwana wabyaye nawe bagereranya uturemangingo ndangasano twe nawe bagasanga harya utw'umubyeyi tweruruka naho umwana areruka, bakavuga bati kubera ko umubyeyi hano herurutse, ariko ubundi ni inyigo nk'ibyo navuga byo mu Busuwisi bakora, ni inyigo batangira umuntu atari yagira izo za traumatisme, kuko hari igihe uko kweruruka kuba ari ukweruruka bisanzwe yisanganiye mu muryango. Icyo gihe rero kugira ngo ubimenye ni uko baramupimye mbere ukaba uzi ADN ye ya mbere ukuntu yari imeze, noneho ukaza kubona yarahindutse nyuma y'uko ahura n'iryo hahamuka. Nguko ngereranije mu ishusho uko bikorwa. Nta kuntu rero wahura n'umuntu gutya ngo ukamupima nta kintu wari usanzwe umuziho cy'umubiri we n'utwo turemangingo twe ndangasano ngo uvuge ngo utu twazanywe na traumatisme, kubera ko nta nubwo uzi traumatisme yagize iyo ariyo. Niyo mpamvu mvuga ni ziriya nyigo zo mu Rwanda nk'uko rwose Munyabagisha yabivuze neza, agomba kuba ari ibintu babonye basomye mu bitabo abazungu bakoze, bakaza bakabikubita mu Rwanda ngo berekane gusa ko abanyarwanda nabo kuko bahafata nk'ifatizo ry'abantu bahuye na traumatisme kugira ngo babyerekane, ariko ubundi izo nyigo zitize ku buryo bwuzuye. Bwana Munyandekwe wari uvuze uti nawe urabona ko izo nyigo zituzuye. Hari ibikwereka ko zishobora kuba zituzuye, bashobora kuba barashyizeho iyo myanzuro idashobora kwizerwa. Bwana Munyandekwe. Uretse no kwizerwa, ahubwo simbona n'impamvu bayipuburiye kuko ntabwo mbyumva neza. D'abord ugewe ndi gukontesta, ndi kutumva neza uburyo bafashe abantu 50 bakabapima bagasanga ADN yabo yarahindutse cyangwa se ifite ibibazo kubera traumatisme. Kuko traumatisme ni iki se? Ko traumatisme umuntu ko tuzihoramo se ubuzima se ni iki? Ubuzima duhora twese muri traumatisme. Ushobora kugira akabazo gato kakaguhindura ibintu byose ugahungabana rwose, eriyedito ugahungabana, biterwa n'uko umuntu aba ameze, n'uko umuntu ashobora kwafronta ikibazo icyo ari cyo cyose. Ibibazo rero umuntu yagiye ahura nabyo ni byinshi mu buzima. Ngengeye hari akantu nigeze kubabwira rimwe kuri radiyo, ndumva ariho nakavugiye, abantu bashatse tutagiye mu bya ADN, mu bya traumatisme, abantu bashatse hano i Buruseli gufasha abanyarwanda batarebye abahutu, batarebye abatutsi, batarebye n'abatutsi, abanyarwanda bose bari hano. Abanyarwanda bose bafite ibibazo bahuye nabyo, reka tubafashe. Bashaka gukora indi association yo kubafasha. Abahungu bagiye hamwe ari 4, barabyize, ndetse babona ino organisation y'Abayahudi yemera kufinansa ibyo bintu, barayibona. Bamaze kuyibona, ubwo numva bigabanije imyanya nyine, umwe ba vice president, undi aba president, undi aba secrétaire, undi aba trésor, bari noneho bamwe bazarefinansiye kamemu, nabo n'abanyabwenge. Baravuga bati ariko abanyarwanda ibibazo mwahuye nabyo ni byinshi turabizi, nimureke tubasuzume namwe turebe ko muri bazima mu mutwe. Ubwo bahereye kuri perezida kuzayobora association, basanga n'umusazi ariko warangiye. None abandi batese ko twabona guri ari we muzima muri twese, twifuza ko tuyobora, none abandi babanga gupima bati twe barasanga tumeze gute. Donc aho ngaho nje mvuga ko abanyarwanda dayeri kidukiza ni kimwe gusa gituma tutabona mu psikologe, nuko nibura twebwe ibintu byacu turabivuga niyo duhuye, turicara mu akavura undi turabiganira. Niyo mpamvu tudakenera kujya mu psikologe nk'abazungu,
twe nuko tuganira tukanabivugana tukavuga ibyabaye akaga twanyuzemo ibyo twahuye nabyo turabiganira hagati yacu duhuye bikatworohereza ariko ubundi kwibwira ko turi bazima koko n'ibintu twahuye nabyo wowe umuryango wawe warapfuye usigaye uri wenyine Rudende umwe gusa aho utazahungabana neza aho utazahungabana nihe kuko abana be barapfuye bose umugore we yarapfuye urasigaye wenyine iso yarapfuye na nyoko abavandimwe be barashize usigaye uri wenyine aho utahungabana se nihe umwunganire bwana Anastase reba dufate nk'umubyeyi wa Kizito Mihigo usibye nyine wenda ko akuze yaciye imbyaro nk'ubu ngubu yaba yashobora kubyara undi mwana ni ukuvuga jenoside yarayirokotse nk'aho yakiruhukije noneho umwana we barokokanye nawe ejo bundi baramwica yicwa n'iby'agashinyaguro kuko nta n'impamvu yagombaga gutuma bamwica ndibaza ko bivunanye kurusha n'uwishwe muri jenoside hamwe n'abandi umutima uriya mubyeyi washengutse kurusha wenda abandi bana sinzi neza amateka ariko abandi bana be bapfuye yarabaririye n'abandi muri rusange nk'ibyo bavuga ariko nguciye mu ijambo gatumba barire yego nta kibazo we turi kuganira ikibazo cy'uwo mukecuru uri kuvuga ni ikibazo gikomeye cyane ahubwo kuba ataranasara ngo yirukanke yambara ubusa mu muhanda ni uko ari umukecuru nyine ufite umutima ukomeye noneho tekereza bakwica umuntu ntibemera yuko unabivuga ko bamwishe ntufite n'uburenganzira bwo kumuririra ntufite uburenganzira bwo kuvuga ko umuntu wawe bamwishe ntufite uburenganzira bwo kurira uwo muntu wawe no kujya kumuhamba nibo bamwihambira donc baramushorera bakakujyana bati we vuga ibi waramukubaye nka Karasira ukavuga utari ko mwishe data na mama bati Karasira yasaze ngaho ikibazo aho kiraho noneho umuntu akajunjama kabaho ibyo bintu byose bikuburimo mu mutwe birimo mu mutima birimo ugasanga umuntu afite ubwoba mu nda uzarebe ubwoba bwo mu gifu umuntu hari ubwo ugira ubwoba mu nda bikakuyobera ukabera uko byagenze uwo muntu urumva hari ubuzima bafite nibyo bibaza ahubwo nibura natwe turi hanze turahura tukabivugana n'ibyo navuze noneho mu Rwanda nta n'ubivuga urabivuga ufata ijambo ntutegereze rwose ko urabivuga bagufungiye ngiki kibazo naho ubundi uriya mubyeyi wa Kizito we kuba atarambara ubusa ngo yiruka kuremo ishingutiya wibivuga na sida kuko byasa nko kumutongera ejo mu gitondo ariko niko bimeze kuko ubwo niwe mvuze kuko kaye turayizi twese uko byamugendekeye hari n'abandi rero tutazi uko bibagendekera n'ubu ngubu umuntu akwica umuntu none ntufite n'uburenganzira bwo kuvuga ko umuntu yakwica umuntu ntushobora nkongereho iki ngiki rero grave fata umubyeyi wa wundi utaracimbya ukibyara bamugejeje aho ngaho abyaye umwana aramwonkeje ariko uko amwonsa muri ako gahinda arimo uko amurera amuzamura yibere muri ako gahinda ke umwana nawe aba muri ako gahinda ka nyina hanyuma wa mwana yazajya kugira nawe yagira traumatisme kubera ko niyo miri yabamo niho aba nibyo abamo noneho abantu bakaza ngo bagiye kuba abanyabwenge ngo ni abashakashatsi ngo bagiye ngo kwiga ngo bazi ngo za DNA ngo bagiye ngo kwerekana yuko ngo uwo mwana ngo ubwo burwayi bwe ngo bukomoza kuri nyina ngo kuri DNA noneho ugasanga batuzaniye ibintu nabo ubwabo nemeza ko nabo ubwabo abo ngabo babikora nabo ubwabo ntabwo baza kubera rimwe icyo bari bakwiye kwiga ni uko basanga uwo mwana ahubwo adafite ubu busembwa yavanye kuri nyina icyo nicyo bagombye kwiga
naho ubundi kuvuga ko kubera ko nyina yagize izo za stress umwana yonkeje cyangwa se yari afite mu nda bikamugiraho ingaruka, numva nta etude ntacyo kwiga kirimo, nta n'inkuru irimo. Inkuru ahubwo n'icyo kwiga cyari gihari ni uko babona uwo mwana ibyo ari byo byose n'ubwo nyina yanyuze muri ibyo bintu amutwite akavuka ari muzima. Icyo nicyo cyaba gitangaje. Ngiye kubabwira nuko ikibazo njyaho nyibona ni uko bashaka kujya gusobanura ibintu ubundi kuko Anastasia yavugaga turahungabana. Urabona abantu bageze ni umugabo ari mu Bubiligi, abo basore yavugaga, ariko bakagenda bakapima bakabwira bati murabasazi, mwararwaye murabasazi. Kubera ibyo ni ibintu ufashe umuntu ukamushyira ahantu ukamunyuza mu muriro, birumvikana ko agomba gushya, wapima uruhu rwe wasanga yahiye. Ibyo ni ibintu byumvikana. Ariko none icyo ntumvikana nacyo niyo bashaka kujya kubisobanura bavuga ngo bagiye ngo kureba muri ADN, kandi nabo ngabo barimo bakora ubwo bushakashatsi ngo bakoze ngo ubushakashatsi kuri ADN, ndakurahiye tuzanye abantu b'abahanga bakora ADN, abo ngabo basohoka birukanka. Turabibona ibintu nk'ubu ngubu ibi byantuza bya coronavirus ku isi, tuzi neza ko ku iyi si hari abantu batarenze 5 bazi ibyo ari byo, abandi bose bagahutera abaminisitiri baki bagahutera ngo babirimo, ariko hakaba hari abantu 5 gusa bazi mu by'ukuri ibyo ari byo, bababwira bati ngewe kariya kasimba ndakazi nzi kukabona. Noneho abandi bakabazanira ibimashini bati iki kimashini cyawe nushyiramo amacandwe nugira gutya ukabona bisa buriya uzavuge ko ari byo, ariko se azi ko ari byo kuko nawe akaza akagupimira akavuga ngo nagupimye, ariko ntabwo azi ibyo ari byo. Bakatuzanira abantu bakigira abanyabwenge, noneho twebwe tugafata ibyo bintu byose byo muri tekinoloji, byo muri siyansi, kubera yuko ari ibintu tudashobora gusobanukirwa tutazi, tukagotomera tugafata. Ntabwo rwose ndemeranya 100% na Stazi namwe Daniel Royce. Hari ibintu batuzanira bakitwaza ngo la siyansi, ariko bafite ibindi bashaka barimo bakoresha siyansi, ariko bafite ibindi bashaka gusunika. Ndemeza ko hariya mu Rwanda biriya radiyo bazana kuriya bakabivuga ni imyumvire yanjye ntabwo ari uvuga ko bari abanyamakuru bayobewe vraiment uko ubunyamakuru bukorwa. Ntabwo bayobewe yuko inkuru nk'iriya bagombye kujya gushaka abantu b'abanyabwenge, abantu bazobereye muri biriya bintu, kandi barahari. Noneho ngo babahe ijambo, noneho bagerageze gusobanurira abanyarwanda koko batanga, nk'uko babivugaga tugitangira, batanga ubumenyi, batanga urumuri, ariko bakora biriya kubera iki? Kuko ejo mu gitondo uzajya kumva batangiye, ejo bundi baravuze ngo mu Rwanda ngo abantu n'abasazi, ngo niba ari ku gipimo cya 70 simbizi n'abasazi. Biragaragara koko, ariko abantu babaye traumatize kubera iki? Ngo bahungabanye kubera iki? Noneho ubu rero bagiye kuzana ibyo ngiye bavuga ngo bahungabanye ngo kubera genocide, ngo kubera amezi 3. Bibagize imyaka 20 n'ingahe abantu bamazemo bahungabanywa n'ubutegetsi mwamaraso. Giki kibazo mfite, noneho bakitwaza bagakoresha abantu ngo abanyabwenge, bakaza bagakora ingirwa ubushakashatsi bitari ubushakashatsi na gato. Noneho abanyamakuru nabo bakaza bakabifata bakabitegura, abanyamakuru b'imisindaro y'igisuti bakabihereza abanyarwanda, abantu nabo bakabizimukira bakavuga bati twabibonye. Nk'ubu ngewe ikintu kimbabaza niyo batangiye kuzana byo ngibyo, hari ahantu mperutse kumva abantu bavuga ngo bapimishije ngo ADN ngo y'ubwoko. Umuntu ukabona umuntu ngo wize arimo aravuga ngo yapimishije ADN y'ubwoko, ngo ADN ye imwereka yuko ngo ari umututsi cyangwa se ngo ari umuhutu cyangwa ari umutu. Yaravuga ni turi hehe? Ibi biratuyana hehe? Abantu batuzanira ibintu by'ubumenyi batazi, twakwemeye ko ibintu bimwe tutabizi tukajya tubirekera ababizi tukabivamo, ntitwiye kubikoresha, ntitubikoreshe rwose, tukiga byibuze gukora ibyo dushoboye gukora, ibyo twamenye. Icyo kintu uvuze ni ikintu gikomeye, kuko bashobora guhera kuri biriya bintu turi kugaya rwose bipfuye. Ngira ngo abadukurikiye rwose mwaduha ibitekerezo, kandi n'ushaka kuza muri studio akaba yaza. Murabizi yuko nta munyarwanda twima ijambo. Reka mbonereho no kushimira abari kuduha ibitekerezo.
bavuga bati ndakeka yuko bidasaba ubwenge cyangwa ubushakashatsi bw'ikirenga, ibyo natwe twavugaga, ufasha umuntu uwo ari we wese wanyuze mu bihe bikomeye nk'abariya, wamusangana ubuhungabana buteye ubwoba, ni fasile kwifatira abirabura. N'uwavuze ati umubare urenze 94% by'abanyarwanda. Ibyo niba barabonye ngo 20.5%, wowe uti ni 94%, rwose nawe ndahamya ko kandi n'abantu batandukanye twazanye hano kuri iyi radiyo bahamije ko birenze 20.5% bafite uburwayi bwo mu mutwe. Nawe urabyemeza ko bose ngo bafite PSTD. Ntabwo menye PSTD, ngira ngo ni trauma disorder. Uyu BCBC nawe ati ikigamijwe ni apartheid yemewe n'amategeko, aho ubwoko bugira igihugu cyabo bwonyine, abandi bakareba iyo bajya. Undi ati ni n'umuganga ndamuzi, ati Aloyizi Mukomere, ikiganiro cyanyu gitangiye neza kuri iriya proje, ntibatangaze, ni ugufata gusa mokre zigenga FPR, no kuvuga genocide, amafaranga na intérêt politique. Niba barabonye uyatanga kuri iyo ati ni ibyo nyine, niba barabonye utanga amafaranga, ati ubwo ni bari gushaka impamvu zo kujustifia impamvu ayo mafaranga agomba gutangwa. Murumva abadukurikiye nabo ntabwo batandukanya n'ibyo tuvuga. Naho ubundi ngewe ndagira ngo mvuge ko icyo twemeranijwe, reka tubanze dusoze, tugire aho dusoreza, noneho dutere indi ntambwe. Ngewe nkurikije ibyo mwavuze, ntange nemera nuko abanyarwanda twese udupimye wadusanganamo, kandi ku buryo butagendeye ku moko, butagendeye no kuri jenoside ari amezi 3 gusa ya jenoside, no, ku buryo bwaguye. None se ubu ngubu Shyaka Gilbert ugiye gupima umugore nabonye akiri na mutoya, yavuze ibyo bamukoreye, niba yaratwite umwana yaratwite, utagombye kujya muri ari amezi 3 ya jenoside yakorewe abatutsi muri 1994, byamubuza uwo mwana byazamubuza kuvukana trauma za nyina, ngo nuko bitari muri ari amezi 3 ya jenoside. Ibyo rero ngira ngo abanyarwanda ntabari bakwiye kureba icyo kintu batakirebeye mu moko, batakirebeye niba bashaka gukora iyo nyigo nkurikije ibyo mwavuze. Ntabwo bari bakwiye kukirebera mu moko, ntabwo bari bakwiye kukirebera mu mezi 3, ari amezi 3, ntabwo bari kukirebera mu mbibi za Kigali gusa, z'akadomo nk'uko bakita hariya mu Rwanda, ziriya ntare 5. Bari bakwiye kubireba ku buryo bwaguye, bakaza n'iburayi bakadupima natwe, niba bashaka gukora inyigo koko izagira abanyarwanda aho izabageza, ikizabamarira. Kuko reka tuvuge no muri ariya mezi 3, namaze iriya minsi yose 90, urebye buri gitondo njya gutwara abatutsi mbavana cyangwa hariya, ngira ngo bagere aho bave aho bari bishe habateye akaga, bajye aho bari mu kaga bukeya kurushaho. Iyo ufashe nk'imodoka yuzuye ukayijyana ukanyura
kuri bariyeri 4 cyangwa 5 kugira ngo ubageze aho bajyanye uri wenyine uri umwe. Rero mbabwire yuko abashoferi banze kuntwara sigara nitwa bati ntabwo tugiye gupfa, bavuga ko ndi umwiyahuzi kandi nari mfite uburenganzira ku mushoferi. Nari mfite n'imodoka ebyiri, iyanjye n'iy'akazi, mbura nkava muri imwe nkitwara iyindi, umuntu wajya mfasha. Nabuze umuntu wo kundinda icyo gihe abandi bari bafite, ababwiraga abapolisi cyangwa abasirikari. Nari mfite n'uburenganzira bwo kubwira umupolisi wa perefegitura y'umujyi wa Kigali nti ngwino tujye tugendana, ariko baranze baravuga ngo n'ubwiyahuzi. None se kuva mu gitondo ugakora amasaha 16 uri muri iyo situation, sinzi niba hari umuntu utekereza adrenaline kuzamukamo ugeze kuri barriere ukarenga iya mbere, nkaho warenga imwe ukumva uriruhukije nk'umuntu ugeze mu ijuru, wagera ku ya kabiri bigatangira gushyashya icyo kikaza. Strategy wakoresheje kuri barriere ya mbere si uri bukoreshe ku ya kabiri, ubwo umutwe uba wiruka, mu mutwe biba byiruka. Bariya noneho ndabigenzana, iyo bariya ndabizi n'abafite ubukana bagira ubukana cyane, iyo bariya n'abanywa urumogi, iyo bariya bagira burya. Ibyo bintu byose baba bifite mu mutwe. Umbwire nawe iyo za kuba ntwite reka tujye duseka rwose kuko ibintu biba bisekeje. Nkewe sinzi ko inda y'abitaravuye, sinzi n'ibinda y'abitaravuyemo. Ibi rero bajye bareka gukinisha ibintu abanyarwanda twanyuzemo. Nibari babizi wenda hari abari bari muri za mashyamba yabo barasana bagira bate, twebwe dufite ibintu twanyuzemo, ni natwe tubizi twenyine, nitwe dushobora kubivuga twenyine. Iyo batuzanira izo nyigo, twebwe dushaka kwikorera izo nyigo twazikora ku bundi buryo. Ntabwo izo nyigo wazikora ku Bahutu, ntiwazikora ku Batutsi, ntabwo wazikora ku mezi 3 magufi gusa. None se nyuma y'ibyo yako kaga nanyuzemo ko 94, 95, 96, 97, 98 nari hariya muri kiriya gihugu, noneho nkagihunga. Ibyo muri 93 na 4 amezi 3 iyo ntabwo nahunze aho nyuma no kuvuga ko nari ndi mu kaga nyuma kurusha akaga nari ndimo mbere. Ibyo bintu ushatse kubishyira muri ayo mezi 3 urumva hari ingingo waba ukoze ukoreye abanyarwanda ifite ikibazanira. Ibyo rero n'urugero nanjye n'ubuhamya bwanjye ngira ngo ntange, ariko buri munyarwanda wese afite ubwe. Ndabyemeza yuko Anastase afite ubwe buhamya burengeje n'ubwo. Ndabyemeza ko Munyabagisha afite ubwe buhamya burengeje ubwo. Ibyo rero nagira ngo rwose mvuge yuko Munyabagisha ibyo yavugaga nibyo. Ntabwo abantu bari bakwiye kubeshyeshya abanyarwanda ngo barakora inyigo kandi bareba nabo babizi neza, kandi turi abanyabwenge abanyarwanda. Niyo mpamvu nka Radio Urumuri bifasha ubugoroba kugira ngo ibikoreho ibiganireho, abanyarwanda bumve imyagukire y'ibitekerezo byabo muri ibyo bintu baba babwirwa n'ayo amaradiyo adakora kinyamwuga. Nk'iyo bavuga ngo Cyuma Hasani ngo ntabwo akora kinyamwuga, agenda akabereka amashusho akajya ahantu akagira gute, noneho abangaba basungu bakoze kinyamwuga koko kurusha niba RMC igomba kuvuga abanyamakuru bakoze kinyamwuga. Abangaba abanyamakuru ba Radio Rwanda bakoze iyi nkuru nibo bakoze kinyamwuga kurusha ibyo Cyuma Hasani Dieudonné ajya yereka abantu inkuru ajya akora. Ibyo rero abanyarwanda badukurikiye bajye bamenya gutandukanya ibi bintu bumva babwirwa n'abari abanyamakuru babwirwa n'abantu bo muri iriya leta
bavuga ngo babazaniye inyigo zakozwe kandi atari izigamije kugira icyo zigezaho abanyarwanda. Bwana Anastase Munyandekwe, reka nere ko yari ijambo kandi ari yewe ariko nanjye ndi umunyarwanda mugani wabo. Bwana Munyandekwe, izi nyigo baratubeshya, ntabwo ari inyigo zifite icyo zimariye abanyarwanda. Twabivuzeho, ariko ndibaza ko nawe hari amagambo yawe wakoresha. Aloyizi, igihe mbona ko ibintu byo mu Rwanda no kubyitondera, kandi biriya bintu ntabwo babikora, ntabwo ari ibintu bipfa guhubukirwa gusa ngo umunyamakuru koko ashobora gupfa gutangaza ibintu nka biriya. Haba hari impamvu. Niba abantu bicaye bakavuga bati mu Rwanda hari abasazi, hari abantu bahungabanye mu mutwe barenga miliyoni 2, abo bantu ni bande? Dabura abo bantu ni abantu bari mu Rwanda. Kuko utakoze analizo gutyo waba uri kwibeshya. Ni abantu bari mu Rwanda, bari batuye bari mu Rwanda, kuko abavuye hanze bo imiryango yabo bari hanze. Hari abari bafite bene wabo kuko mu gihugu, ariko abenshi imiryango yabo bari hanze, ubwo bo ntabwo bari. Ni ukuvuga ko miliyoni bavuga ni izari mu gihugu. Ejo rero ushobora kujya kubona ukabona abantu bapfuye, nicyo kintu ugasanga abantu bapfuye bataha, ni babasazi.